ntabwo ari ubwa mbere ntumiwe kuri Clement. Jesus. So, iki kibazo mama. Ihangane tuse. Sorry. Bino basi igera hino. Sorry. Sinabikubwiraga ko. Ihangane. It's a prank. Hey guys, nkuko twabibabwiye ubushize, nari nabazaniye wa mutumirwa wacu icyamamare Clement. Urimva gute se? Ugarutse kuri channel ya TBB TV show. Urimva gute? Meze neza. Ko burya iwanyu haba ari iwanyu. Ntabwo ari ubwa mbere ntumiwe kuri Clement. Jesus. So, iki kibazo mama. Ihangane tuse. Sorry. Bino basi igera hino. Sorry. Sinabikubwiraga ko. Ihangane. Sorry darling. Ihangane. Uraza kumera neza. Ihangane. Wifata mu maso cyane. Ihangane. Just be cool. Ihangane kobwa. Sorry. It's a prank. Clement, ubu ngubu njye narishatse kukwereka ko nyine ijosi noneho rivunitse, naniwe neza no kugira gutya ariko nagerageje kuri buze kugira gutya shabiranga. Ya narakubwiye wowe. Nabaye baro sawa. Aka Clement, nakuntu nawe wazanamo akantu kanyihimura ko mumbereye. Wendeka. Ngo gusuriye ntumusuriye yagira gute. Sawa. Nanjye no guhaguruka ngo ndigorore. Mukuri gorora. Nari kuguhagurutsa. Ese umuntu wavunitse ijosi abasha guhaguruka. Ariko yahaguruka ariko ijosi rikaguma rimeze gutya. Cyane. Rero icyari gukurikiraho cyari kukugorora nyine. Yamaye, uri kumva nagorutse. Nanjye kuba umushinwa. Anyways, sawa, ni byiza. Ibintu nk'ibi ngibi bibaho. Duhura nabyo cyane.
tukanabyakira nyine mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ndongeye kandi nanone thanks again nanone yewe ubundi narakubwiye ngo narakuzi kora ariko kora mu ndumarireyo mbwira akagaka ko kabonye ute ndagukomye yavuze ati umwana w'abandi arapfuye wari ugiye kubigenza ute ariko Clement nawe rero nubwo mbona muri movie ufite keya nyinshi keya banza ari hafi ya nazo umuntu aravunitse muri hamwe kuki byibuze dahise uvuga vayo tumujyane kwa muganga lelelele uzi urugero ndi buguhe 1 nzi ko ushoboye 2 uzarebe muri street hari ukuntu impanuka zihaba police ifite ubushobozi 100% bwo gufata wa muntu ikamutwara kwa muganga bakamwitaho ese kuki bategereza ambulance barategereje ambulance ko mituweli yawe so rero buriya hari rules and conditions no matter uri umuntu ariko urayishyura icyo nzi cyo ngomba umunyarwanda wese so rero rules and conditions buri kintu cyose kigira step yacyo kandi iki noneho nabonaga n'umutsi wamaze kubyimba ndavuga yewe karabaye mwana w'abandi uko ushoboye kose kugira urumva niyo mpamvu tugihura natangiye mwibwirisha ngo navunitse hano kugira ngo nyine uze nimbikora uze kuza kuvuga ati kandi koko yabuze tikabaye kugira ngo ndebe kuntu nyine bikoze ngira ngo ndebe reaction yawe iyo biza kuba ari byo nyine nkaba mvunitse nyine like nk'umuntu mukuru n'ubuhe butabazi bw'ibanze wari ugiye gukora ubonye bikomeje icyari gikurikiyeho cyari kuguterura kuko ahantu turi hari aho kuruhukira hari buri kimwe so rero nakagiye guteruye nkagutwara aho hantu then nkareba uburyo ki mbasha mbe na mbere kwita ku ijosi ryawe then ubundi wabasha kuvuga tubundi twaba twahamagara ubuganga nibyo ngibyo byari gukurikiraho. Utekereje iki se ubonye mvunitse ijosi avuze ati uyu mwana arwara igicuri? Icyambere na mbere manje gutekereza bira narebaga imbere focus kubyo navugaga noneho ngira ngo ni nk'akantu kakuriyeho bitewe n'ahantu turi nuko imvura yanaguye ubunyamaswa bwinshi cyane buno buguruka buba bwatangiye kuzerera urabona akazuba gatangiye kuva so nicyo kintu manje gutekereza mbere na mbere ariko noneho mu kureba mbona umutsi urabyimbye wa hano ku izosi mbona usa nkaho ubaye paralize ukuntu ibyo rero bibaho cyane bibaho cyane ushobora kuba urimo uragenda wenda bitewe n'ukuntu wabyutse ukabona nk'amaso nk'imbwa iragufashe ugahagarara ukabikinya yabibaho cyane rero nibyo ko nagiye mpura nabyo cyane so nibyo kintu nabanje gutekereza. I'm so sorry ko nkumereye nabi. It's fine. Ariko ndizera ko nta kintu biba bigutwaye kubera ko uyu munsi ubu ntubiketse ukavuga ati ni bya bindi byarongeye kubera nyine mba nzi uburyo umuntu abaho mu buzima busanzwe wowe uba wiyizi nkawe nk'umuntu ariko hari ibyo abantu baba batazi bya bindi birimo imbere mu mubiri so rero nibyo ikiza cyose ngende nkakira nk'uko kije ikintu icyo ari cyo cyose kimbayeho nyine ubwo biba ari ibyo nta bundi buryo nyine ngomba kujya cyane ideni ikindi nkakitinga nyine nkabyimbonamo mbese that's it. So wowe kubera ko n'undi wakitinga no mu buzima busanzwe niyo mpamvu navugaga ariko shabanza noneho akaniko gaplanka kanyuma nkukoreye Clement ubutaha wamvumbura ntago wabyemera. Oya birashoboka surprise zirategurwa kandi zikanabaho ushobora no kumva ko nshobora no kubwira ko turimo turakorera umuntu surprise runaka kandi ari yawe you get my point? Yes. Akiyo niyo shangiye kumfata ko ngiye buriya surprise kugira ngo ijye kumfata cyokora
Betty uriya sister wanjye dukunda gukorana last time baherutse kunkorera plank my dear inshuro nyinshi usibye kwa kundi umuntu aba yaramenyeye nyine kwactinga ukavuga ati nina nabivumbura ndahita mfatiraho kugira ngo biryoye ariko umunsi yo plank umva yaramfashe byanyabyo urumva twicaye tugiye gutangira ikiganiro icyo gihe ndibuka nejo bundi mbanza iyo plank ikurikirwa na video imwe ni yavuba cyane abantu baje banayire twicaye tugiye gukora makeup cyane nateguye utuntu nyine ndibubwira abanyarwanda ngiye kubona mbona Betty afashe phone aratangiye ahamagaye umujama w'inshuti yacu witwa Kiza abaravuze ati nyine yivugisha ibintu byo kujya ngo i Burundi yivugisha ngo ibintu byo kujya i Burundi ngo Mutesi ngo kandi ngo azaba bizi ngo azamishira ngo tuzararayo ngo no worry ngo azabimfashamo uyu mugore ryari njya nkoresha aya mafoto mba ndamusaranye ariko sinahita nsaranye kuko twe tutaratangiye ikigo actually kamera yari iriho njye nabizi babivuganye nanjye ndatangira ndisararanga ndavuga ati man ndamukatira je ntago nabyemera ugiye guta umugabo wawe atabizi niba ufite ikibazo cyuko mwatwara abana nje nzaba basigaranira ariko jane n'umugabo wawe urumva man ako ga plank karamfashe mu buzima niyo plank ya mbere yamfashe muzo zose yankoreye kuko hari ukuntu umuntu aguplankinga ariko kabona ukabona ko muri kumwe yigeze kuplankinga arimo gusapotinga ariko ngo yibye amafaranga ngo umushyitsi ati ndayateruye niga ngo ndayateruye ngo mbikira ariko ngo mbikira umugore arasaze umuntu yiba mushyitsi kashi gutya zifatika narayabonaga koze withdraw ayasubizayo ngo umushyitsi yararyamye ngo agiye dushe ngo mitanero cap ndabata umugore noneho karabaye asigaye yiba abashyitsi ntago wapfa ibyo ngibyo rero kubyumva cyane no kumva ko ariko kuri atari ibintu nyine yateguye ntabwo ushobora gupfa kubyumvisha so rero ibyo ni ibintu bibaho cyane but how do you fit muri icyo kintu muri ako kanya cyangwa uburyo ki ubigumamo uburyo ki wiyumva after that nibyo biba ari ingenzi ahanini ariko rero nanone byagendera no ku buzima busanzwe nda umuntu ababamo cyangwa akazi ubukora aho abo bana nabo aho wakuriye most of time usanga bigusapotinga kuba kwakira ibyo ngibyo uhuye nabyo hariho nabo ba planking ugasanga bararize bibagendekeye gutya ntabwo ni uburyo bwinshi cyane butandukanye ese wa plank uzifata nk'iki Clement uri umuntu umwate ukunda gukina movie nyine movie ziba zirimo inyigisho nyinshi zitandukanye ariko wowe plank uzifata nk'iki abantu benshi plank ntago bajya bazibonamo nk'inyigisho harimo ubwoko bubiri hari ukuba ari ikintu gishatse gusetsa abantu gusa sibyo kugira ngo just umuntu ajye muri ubuzima busanzwe n'ibintu bisanzwe y'ubuzima busanzwe aseke yishima relaxing aruhuke mu mutwe harimo na plank ziba zirimo inyigisho kabisa ukavuga ati ahangaha aho barankomye ahangaha mbonyemo ikintu yego nko mutwo nagukoreye cyangwa ako nagukoreye byakwigishije iki ubundi plank ayivi kagera do to prank someone uwo nguwo ugiye guprankinga one umenya uwo muntu that person ariyatinga gute ese mu buzima busanzwe ibintu abifata gute ibimwatatse byose abifata gute abiba mati
iyo agenda mu buzima bwe ni muntu ki. Then ukavuga okay ndamutegurira prank imeze gutya na gutya kuko nzi ko iki niki kitari emotions ize ari buzigaragaze kandi nzi neza ko igikorwa cyane kirakomeza kigende neza nk'ibisanzwe. Do ibyo nk'ubushize mu kiganiro gishize prank wankoreye nabyakiriye nk'ibintu bisanzwe. Ibintu bisanzwe mbona mbese nka 25% yari surprise kuri ngewe, ariko 75% mbihuriza hamwe n'ukuntu nyine nteye nkanjye kuko ikintu cyari cyo cyose ikije ngo nyine nkibona nk'icyo kandi nkagerageza kukigumamo kugira ngo ngume ndi ngewe. So 70% numvaga nyine ari je n'ubundi numvaga ari je. One, I'm a romantic person. Yes, I am a romantic person. Yeah. Two, ndi popular, I'm a social person. Yes. Ndavuga ndaganira. So rero icyazi cyari cyo cyose nk'ungu mfite abantu bo muri famille benshi cyane bakuze abenshi bishimira kuba bari kumwe nanjye muganira. Yes, kuko nganabaganiriza nkabasetsa ya myaka yaho ni hari kugira yo kuzajya 40 hariho nzi ngewe wo muri famille nyogokuru wa mama. Nyogokuru wa mama muri murabyumva. Nyogokuru wa mama amaze kwiyongeraho imyaka nk'irindwi ambwira ko ari ngewe wayimwongereye. Yeah. So rero nta kintu kibi cyangwa ikiza cyangeraho ntabasha ku accepting. Whatever can happen on me nabyakira nyine I can accept it uko kije kose. Wow. Yeah. So ubushize kuri iriya plank nagukoreye iyo nza kuba ndi serious ugasanga yenda seriye ibintu ndimo kuvuga magaze wari bwifate gute, wari buntreating gute, wahise nyine maze kuko bazibaza bambwiye ko ufite n'umukunzi wari kubihandoringa gute havuga ati iki cyana kapfe nacyo kucyaraje. Okay. Cyangwa bari guhita ujugunya oya ubundi ugira uko utwara abawe kandi ukanabamenya ukamenya uyu muntu ni muntu ki, uwo mbana nawe akunda iki. Yes. All at all kuko before ntabwo tugiye tuganira urukundo between two of us. Yes. Ntabwo tugiye tuganira ku bijyanye n'urukundo. We are lovers as a people, as we are friends. Yeah. Yes. Kandi hariho n'ikindi kintu buri abantu badakunda kuvuga cyangwa kumenya. Ni mwita inshuti ariko uri inshuti y'igitsina ki. Y'umugore y'umugabo. Yes. Niba uri inshuti rero yanjye tumaranye igihe kinini cyane tuziranye, we talk. Yes. Hari uburyo kinyine nkufata, hari n'uburyo nawe umfata. So rero nari kubyakira and then kuko byari surprise on me. Abya bindi twavuzeho tuvuga abakobwa batereta abahungu babaho benshi cyane. Yes. So after that we had to sit down, twagomba kwicara hasi and then we talk about it. Then kuko nshobora gukundana nawe ariko bitewe na muvoma turimo, bitewe tukaba tuzi uburyo tubanye. Yes, tukaba tuzi uburyo tubanye. Njewe n'uyu dukundana, turakundana ariko dufite limit time, dufite limit way, dufite ahantu tugarukira mu rukundo rwacu. Yes, ni urukundo rw'ubuzima turimo. Ariko ukavuga ati nanjye hari ahantu mba ngomba kugarukira kuko nzi Clement ameze gutya. Clement afite umukunzi. Hari ibyo namubwira n'ibyo ntamubwira. Hari ibyo namusaba afite umukunzi. Exactly, yes. Cyangwa Tausi afite umukunzi, hari aho ngarukira, hari naho ntagomba kugarukira. That's it. Yeah. Okay. So ubwo rero ndongeye nkukomya akantu wongere wihangane. Cyahita dukomerezaho mu kiganiro. So Clement, turimo nyuma yaga plank nari maze kugukorera
dukomeje nyine kuganira turimo kuganira utuntu n'utundi uvuga iki ku bantu ese mbivuge gutera ku bantu bagendera mu kigare kugendera mu kigare ubivugaho iki like njye mfite nk'urugero nyine rw'umuntu nzi ntabwo yanywaga inzoga ariko akabona abandi bantu nyine barazinywa ngagahora yibaza ati ibi bintu birimo ubusirimu cyangwa se bimeze gute nyine yahoraga ngo mu rujijo akibaza ko hari abandi bamusize akabona hari ikinamisinga akajya avuga ati ako umunsi umwe nzanywa inzoga urumva umwana rimwe ngo bari muri trip bagenda ngo barimo kunywa bari mu modoka aravuga ati uyu munsi ndashaka kunywa nkibagirwa izina ryanjye uribaza ubwo ngubwo aba ngaratangiye ngo afashe inzoga yitwa Martini ayivanga n'inzoga yitwa Maribu ngo yuzuza iza Jenike aragotomera shoti ya mbere noneho ngo bavuye mu mujyi bajya kugera ku Gishushu yamaze kwibagirwa izina urumva uwo mwana akora amabara sasa arasara arisararanga ariko ko yari yavuze ngo agomba kwibagirwa izina arakomeza yari umukobwa yari umuhungu yari umukobwa uribaza arakomeza aranyweye koko yibagirwa izina na trip birapfuye uko wanasara oya abantu byahise bibananira kugenda kuko yarabasaranye wanasara ahubwo bakagutwara kwa muganga Indera bibaho cyane urumva kugendera mu kigare ubivugaho iki urwo ni urugero ruto nari nkwaye ubibona ute wowe cyangwa ubivugaho iki cyangwa ubifata ute okay kugendera mu kigare cyangwa kuba muri icyo kintu yego ngiye nshobora kuba mfite inshuti zirenga 8 cyangwa 10 zakadasohoka babandi duhorana tuba turi in touch sometimes ugasanga dufite na groupe imwe duhuriramo so iyo uko nakuze kuba gutandukanye nuko wakuze n'ukuriya yakuze n'ukundi yakuze nshobora gukorera mu muryango w'abakristo nshobora gukorera mu muryango w'abapagani kuko buryenzi ko ni inshuro ni ingero ebyiri ni abapagani n'abakristo nshobora gukorera mu muryango w'abakristo ariko ntakuranye bwa bukristo nshobora no gukurira mu muryango w'abapagani ariko nkakurira muri gikristo mfite igikristo muri jewe numva ko ibyo nzi cyangwa ibyo mfite ni nge nta muntu ushobora kuza ngo ampindure mu buryo bumwe cyangwa ubundi niba nafashe right way it's right way ntago ndi bujye muri left ni right side rero ibigare inshuro nyinshi cyane ntago ari byiza grouping biriya bintu byo kugira udutsiko dushobora kugira udutsiko turi ku kazi tuganira about our boss's business dushobora kugira ubutsiko wenda hari uwo turimo turategurira ubukwe ubwo butsiko buba bukenewe ariko igihe turi bugira ubutsiko butuma twikoramo ntago biba byiza kandi inshuro nyinshi cyane ibigare usanga biba biri hamwe niba muvuze ngo ni ukugenda no gusohoka muragenda mu modoka imwe cyangwa ebyiri bitenda n'ubwinshi n'umubare wanyu igihe rero ya mpanuka izabahitana sibyo ikindi burya niyo njemba mu bigare nanjye byinshi ariko ibigare mbamo bazi uko mbayeho bazi uko mbana nabo mbanye n'abasinzi tawusi benshi pe nakoreye ahantu haba abasinzi ariko since I born ntabwo ndanywa ku nzoga you get ariko si ukuvuga ko ntabana n'abasinzi mbana n'ibigare by'abanywi ariko ntacyo bari buhindure kuri jye ahubwo ngiye nshobora kugihindura kuri bo
rimwe nari nzi ko bari bamaze almost 3 days kubera bitewe n'ukuntu twabanaga twari inshuti bamaze iminsi 3 banywa inzoga mbona ko bibaye beyond na creating uburwayi hari kuwa gatatu ubeshye bari banyweye kuwa gatanu kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu noneho kuwa kane mvuga ko ndwaye narembye I had to go to hospital mfata kanira banshyiraho hano ku kaboko banshyiraho ka drip ariko nk'ifoto ndifotora mbereka ndabereka baravuga wa muntu ko ngenda bashyushya iyo turi kumwe babumva batata ahubwo bakanginga gusohoka mu kabari iyo twasohotse icyo gihe nari nzi urumva turimo turasatira weekend mbona kwa gatanu bazanywa kwa gatanu banywe ku cyumweru banywe ndavuga abantu have to stop them these 3 days ngomba kuba keeping mvugana n'umuganga nangije muganga akageza kundeba mu rugo nagiye kwa muganga for the first day ngendana n'umwe nari nabisabye ko twafasha abagenzi bacu kuba ibyo bintu bitababaho abo bose ntabwo tugize bamaze icyo cyumweru cyose 1 bara savings umufuka wabo 2 ba savings ubuzima bwabo icya gatatu banyeretse ko uwondi we babyubaha bubaha uwondi we urukundo dufitanye nk'icyo kigare cyacu ni rumwe ubwo nyine icyo nashaka nabo bagikora kimwe nkuko nabo bansaba ari byo bansaba nkabibakorera kandi nkagerageza no kuba ndi kumwe nabo iyo minsi 3 yose twarabanye turi kumwe nta n'umugeni bagashaka kunywa bakavuga oya ntabwo turi bunywera aha ngaha umunsi wo kwa gatandatu navuye aho ngaho njya kwa muganga still tugenda turi kumwe kwa muganga ubabeshye ntago nari ndwaye ntago nari ndwaye umwana wishe vibe z'abandi ntago nanone se ubu se ntibanywa nyuma yaho ntibanywe imbere yaho se ntibanywaga ariko burya hari ikintu ubona kiri too much yes hari icyo nabonaga byari bibaye beyond kuko bari bafite amafaranga pe mu icyo cyumweru ahagije ariko ndakubwiza ukuri ko ntago byagumye gutyo hari abagiye basimbuka urumva niba icyo cyumweru bataranyweye bahise batangira weekend icyumweru gikurikiraho kandi ari cyumweru cy'akazi noneho bagendera kuri anshene y'ikiyakazi ubundi barindira ku wa gatandatu ko niwo munsi wundi babi niwo munsi baba bari bunywe bahurira ahantu hamwe ubundi hagashya pe imvugo z'ubu ngubu so burya ikigare kukibamo ntabwo ari bibi hari ibigare bitwigisha hari ibintu byinshi cyane bishobora kukwigisha bishobora kwigisha cyangwa bikanakwica ni mu buryo bubiri byakwigisha iki niki cyangwa gishobora no kwigisha ubuzima nshobora kuba ndi mu kigare yenda cy'abakire ariko hari ibyo mbigiraho usangamo abenjeniyeri usangamo abakora mu mabanki abayobozi basanga nibo bantu wenda mbana nabo ni ikigare ahantu hari aho bahurira wenda hari live band aba nahicara numva ibitekerezo byabo icyo kigare rero ntago cyaba ari kibi ikigare kibi ni cya kindi kigushora mu mafuti byabereye he ni hehe hahiye niko babivuga ubu ngubu niko babivuga byabereye ibyo nibyo bibi kandi akenshi usanga abo bantu bajya muri ibyo bigare nta n'amafaranga burya baba bafite cyane ntayo baba bafite pe nibo babandi bajya kuvumba nta tiko ufite iri bugutahane nyuma y'uko inzoga zikuganjije ugasanga uraye aho utazi aho utagombaga kurara ugasanga ugiye kwa mushuti wawe ntuzi neza ubuzima bwe n'ababayemo wenda abayeho kuri struggle ugasanga mwikoresha umusaraba wo kugutunga iryo joro murakeye mu gitondo urumva ugasanga ibyo ni bimwe mu bibi byacu ni ingaruka kose nibyo rero kubyavoidinga ni uko ubanza kumenya uwo uriwe first of all ukamenya uwo uriwe n'abo mubana ahubwo ukabereka uwo uriwe yes ibyo numva ubashije kubyakira ukabimenya nzi neza ko nta ikigare ntabwo ari bibi hari ibyo wabamo nyine kandi ugasunika ubuzima neza cyane nese Clement yego hari nk'ukuntu turi muri ibyo bintu by'ikigare hari nk'ukuntu ubona umuntu nk'umutipe n'urugero yari afite ibigare yagenderagamo akiri umusore
swat arashatse amaze gushaka yanze kuva muri ibyo bigare arakomeje still agumye ari wa wundi nta gihindutse kuri we kandi yahinduye stati niba yatahaga bucya cyangwa yamaraga iminsi 2 hanze ibyagombaga byibura wenda guhinduka bitewe nuko stati ye n'ubundi yahindutse ako gasanga still nta cyahindutse ibyo bintu wowe ubifata gute nta kintu ubona bitwaye cyangwa biragitwaye ya burya guhindura stati ni byiza ni ingenzi kandi uburyo utabashije guhindura stati nuko igihe cyawe kiba kitaragera nshobora kuba promoted ku kazi niba wenda twakoranaga tuvuge wenda ni nka minagri n'urugero niba twakoraga muri minagri hari abaminisitiri barabanoma ni perezida ni roya perezida barabanoma perezida arabanoma noneho agahitamo umwe muri twe akaba minisitiri minisitiri wa minagri icyo gihe urumva hari stati ye ihindutse na profile ye ihinduka yambaraga either uniform ariko leta yambara costume na profile icyo gihe ihinduka so uriya muntu kuguma muri muvoma we nkawe hari step abagezeho ariko kugira ngo umuntu umwe akwambure inshuti za mbere cyangwa icyo uri cyo kikakwambura inshuti zawe za kera cyangwa n'abandi bagutahiye ubwo bukwe fine ntabwo uri bubahe full time nk'iyo wabahaga kuko hari izindi nshingano ugize cya gihe wagiraga ibyo 10 cyangwa 20 ya contribution yaho muri bujye cyangwa iki ariko icyo gihe urumva ko hajemo undi muntu wo mu wundi muryango ubaye umwe muri mwe nanone ubongereye undi muntu ahubwo niba wa wundi wawe akuzi aguha uwo mwanya ashobora azi wowe mubanye mu buhe buryo urugo si gereza ashobora kugusapotinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi akaba kwizeye burya kwizerana nicyo kintu cya mbere nanone akavuga ko umugabo wanjye cyangwa umugore wanjye nzi neza ko hari abo biganye hari abo bakorana bajyaga bagira Friday night outing bakaba basohoka ntago ibyo bintu bihagarike ngo kuko yabaye umugore wanjye cyangwa yabaye umugabo wanjye ni rimwe mu cyumweru kandi buri ibyishimo birahenda cyane ibyishimo birahenda pe hari benshi cyane bashaka guseka bikabananira kuko nta menyo bafite abashaka guseka bikabananira kuko bafite mu kanwa habi cyangwa ntabwo bafite basekana nabo so rero niba hari ikintu ngiye icyo ari cyo cyose gishobora gutuma nishima nta n'impamvu ki profile yanjye cyangwa stati yanjye yatuma ntakigeraho nshobora wenda kubikora in private nkashyiramo n'icyubahiro cyangwa uburyo babikoragamo wenda bugahindukamo ariko still ntago nzabihagarika 100%. Hari ibintu biba biri addicted uvamo ubikaba ntabwo urimo urankomvenka ikintu ndimo kuvuga sinzi niba ikibazo wacyumvishe neza ni ukuvuga ngo njye ntabwo mvuze ngo uhindure karakteri zawe cyangwa wanga inshuti zawe cyangwa ugire gute ariko uvugaho iki ku muntu nyine uhindura stati guhindura stati ntibivuze kwanga inshuti zawe ntibivuze kugira uti ariko wajya kureba wa muntu ukavuga ati sha ni wa wundi ubwo nyine ibyo uzese uwo muntu udahinduka niba yarararaga n'ubundi hanze ubwo aba yarabaye addicted ni nko kwikinisha ni nko kwikinisha hariho umuntu ushobora kuba yarikinishaga mu busore bwe byarabaye rutine yanashaka akajya abikora kandi afite umugore mu rugo biba n'uburwayi nanone mu buryo bumwe cyangwa ubundi usanga ari n'uburwayi pe kuko niba utabasha guhindura wowe warataha wasinze buri munsi warashoboraga kuvuga ati sindara ntanyweye wanashaka ukumva ko ariko bigomba kugenda kandi ntacyo winjiza ni uburwayi nyine ufite ikibazo muri wowe icyo rero kugira ngo gihinduke ni wowe ku giti cyawe nta wundi muntu ushobora kugihindura
kuko ubundi umuntu guhinduka n'umutima niwe wifatira icyemezo umujyanama wawe n'ubwonko bwawe abantu batubwiye muri comment nawe uko babyumva sibyo comment zanyu zirakenewe cyane kabisa mugire icyo mubivugaho kuri ibyo ngibyo mwakoze cyane Clement wakoze cyane ndongeye ndagushimiye nk'ubushize uri umuntu w'agaciro kuri ino channel yacu n'abantu badukurikiye baguhe respect urakoze cyane kutuganiriza atubwiye ibintu byinshi cyane rero nk'ukuntu twari twabipanze ubushize ko turi bukorane noneho ikiganiro nyirizina uyu munsi reka tukinjiremo nubwo nongeye nkabanza kugutama akantu tugiye gukomeza abantu barakomeza guhata reka nkuhate sha so guys mukomeze kudusapotinga mukore subscribe mukore share liking muduhe comment mudusabe n'ibyo mukeneye kuko ibyifuzo byanyu nibyo dukeneye kumenya kugira ngo tumenye ibyo tubaha so rero iyo mudusapotinze mutwongereye imbaraga mukomeze mubikore kugira ngo dukomeze tubazanire tubateme ibyamamare mwakoze cyane mutu